Hi guys, I hope you're doing fine. Mbahaye ikaze nanone kuri YouTube channel yanjye ni buri mushyashya hano. Welcome. But please subscribe, okay? So guys, nizere ko mumeze neza rero. Nanjye meze neza. Ngiye kubasangiza uko icyumweru cyanjye cyari kimeze, you know, it was just a boy, you know. Kintu cyadanje cyabaye cyaboringaga gusa. So ndabyutse rero hano ndimo ndashaka ka breakfast, ndimo ndashaka ikintu nashyira mu gifu. So nkundaga coffee mu gitondo ariko kadakaze cyane nanone, you know, n'imbuto iyo zihari. So imbuto rero mfite n'izi grapes zendaga gupfa, you know, nzimaranye igihe kubera ukuntu nazikunda cyane, zirya nzirondereza zishira bigoranye. So na n'umugati nibyo tebe ukuntu ndi kuzikiniraho kubera ukuntu nyine ntabwo mba nishimye iyo ndi kuzirya, ntabwo ziryohera kandi nyamara ntabwo zibiha muri rusange. So ubundi nkirirwa nywa amazi ngo umuntu udasusumira harya aba yaranyoye inka, bigaragara mu bigaragara njyewe ndasusumira. So bivuze ngo njye ntabwo nanyoye inka. Ikizamini gikomeye wampa ni ukugusukira amata, ubuto, ibintu nk'ibyo, you know. So dore sananiye nyine ndacyari kurwana nazo, mba ndi kuzirya ku ngufu kubera ko mba naraziguze kandi ziranahenda. Anyway, usibye kumva ko ngo zigira intungamubiri ni nziza, you know, nicyo nzirira gusa na wundi sinzikunda. Warazikunda mbwira muri comment. So ubundi nkananywa amazi, n'amazi ntabwo ari ikintu nkunda ariko kubera ko nzi akamaro kayo mu mubiri, ahantu hose mba ndi kujya mba mpafite, mba nimukana icupa ryanjye kugira ngo nze kuyanywa ku itegeko. Guys, munyandikire muri comment mwe icyumweru cyanyu cyari kimeze gite, you know. Mumbwire niba mwebwe cyari sawa, kora ko njyewe nyine urabona ko ndi kudayambira nta kintu cyadanje mfite cyo gukora. So ndi guhanagura rero ahantu utuntu tuvungu tw'imigati twari turi. Hanyuma nari ndimo ndanamesa imyenda yanjye rero irarangiye. Ya irameshwe ijya kuvuga ndangije kuyimesa, ariko si ubu umuntu abameshera, ubu ni njye mbameshe, ni mashini bimeshe. Iyo umuntu avuze ngo ndimo ndakora laundry aba ashatse kuvuga iki? So nari ndimo ndanamesa rero twa twenda twanjye two mu rugo, dukabutura utuntu nk'utwo ngutwo, you know. Hanyuma nyuma yo kumesa nyine mba ngomba ku nyuma yo gufura naje gukata umuziki. You know, ibi byose abakobwa mwebwe ntabwo mubikora muri miruwari. Yeah, sometimes I jump in my mirror really quick kugira ngo mbanze nyine enjoying. So uyu mwenda wo uyu mupira w'umutuku kubera ukuntu ngukunda cyane nkufurisha intoki, ntakuntu wamara isaha mu mashini kandi uva mirange ebana nukuzacuyuka noneho kakahava. N'uyu mupira w'inama y'umunsi nawo w'umukara. So iyi mipira rero nyine ndayubaha ndayikunda, nyimesesha intoki hahandi ufura ku maboko ku ijosi. No, nangiye kuvuga mu rukenyerero ni mu nda hari hasi ku muguno wo hasi bawita nguke, ntabwo mbizi. So ndimo ndamesa rero wa mupira wanjye ariko nkanakoresha akawomo, ariko iyo umenyereye ku iyo umaze kumenyera kudafurisha intoki ugeraho ukaremara, ariko njye ntabwo naremaye da ndacyabyibuka guha ndacyamesesha intoki nyine iyo mbishatse. Reba rero irangiye. Guys, umwenda wawe uvamo irangiye ntukawushyire mu mashini, ujye wiyaranje umesesha intoki. Sinzi niba hari amamashini afura imyenda ivamo irangiye ku buryo ntirivemo, you know, ariko ibyo ari byo byose kumaza imyenda amasaha abiri mu mashini cyangwa isaha n'igice niyo yaba iminota mirongo ingahe irayikamura koko, umva irangi karimaramo. Ntago nakugira inama yo kuyishyiramo. So ujye wihangana ufurisha intoki kugira ngo umwenda utazacuyuka. Nk'umwenda w'umutuku hari igihe usanga waracuyutse ukagenda ugahinduka umutuku, no, ugahinduka umweru werurutse, you know, umutuku ugashiraho, umwenda w'umutuku ugasigara usa nk'ikintu nyine utapfa kumenya. Ndimo ndafurira muri dushe rero nyine wa mupira wanjye w'umutuku
na wa mupira wanjye w'inama y'umunsi sinshaka ko ari amagambo nayashiraho kubera ko nyine nawo ndawukunda, so ndashaka kureba ka view ko hanze uko ikirere nacyo kifashe, ariko ndacyana mesa anyway mutagira ngo narangije ndaruha nkongera nkaruhuka nkahaguruka nkasoma ku mazi yanjye ubundi nkagaruka nkongera nka mesa, ariko ntabwo ndi butinzemo kugira ngo nyine icyo nangaga kuza gucuyuka utaza gucuya ndarushye ndicara nyine. Mu bantu banzi neza bazi ko ntakunda kumesa, ntabwo nkunda kumesa, aho kumesa nakoze ibyombo. Wo wari ukumesa no koze ibyombo ahita mikira abantu banga koze ibyombo bakaba wabica nka mama wanjye akunda ku kumesa mwe mwegereza amazi umwegereza imyenda ni ku buryo atari buze guhaguruka hanyuma umushakira umuntu uri bujye kumwanikira kundi umuhima imyenda yose yo mu rugo yayibamesera haba amakuvurori haba amakoboyi haba amashuka. Njyewe rero nubwo naba ngukunda gute sinshobora kugufurira aya sinshobora kugufurira rwose, I'm so sorry. Ntabwo nakwicara impande ubundi nkagufasha gutera story. So guys, nuko icyumweru cyanjye cyari cyifashe igicamunsi nzabereka nimugoroba ngiye no guhambura ibisuko byanjye mfure mu mutwe, that's all. Uyu munsi abantu bagera kuri miliyari 6 n'igice ku isi niho batuze smartphones na urimo. Nyamara uhora n'inzozi zo gutunga ibikoresho bya elektronike byiza biramba bihendutse kandi bigezweho. Ntugasiragire ukundi kuko wahuye n'ubigufashamo. Twitwa The New Species. Tugufitiye telefone nziza zirangajwe imbere na iPhone, Samsung. Dufite amasaha meza ari close. Computers nziza zitazagutengwa mu mirimo yawe, hamwe na speakers nziza kuvuga neza bikaba akarusho. Tugana aho dukorera ni kwa Makuza, iruhande rwa parking. Nimba kandi unaniwe dutumeho tubikuzanira aho uherereye hose. Ibyiza nk'ibi na handi wabisanga. Gerageza aya mahirwe uzanshimira nyuma. The New Species, Beyond Expectations.